Reka twongere tubasuhuze bakunzi ba Deep Secret TV, amahoro y'Imana akomeze abane na buri wese aherereye hose, uri mu Rwanda, hanze y'u Rwanda ndetse no hanze ya Afurika muri rusange. Reka mbabwire ngo ni iby'agaciro kubana natwe, ni iby'agaciro kubagira, ni iby'agaciro kubana namwe. Reka mbifuriza amahoro y'Imana ndetse n'icyumweru cyiza kuri mwese. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabwiye abayobozi batandukanye bari bitabiriye umuhango wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 25 mu muryango Unity Club Intwararumuri umaze ushinzwe ko kwiyoroshya ntacyo bitwaye kuko ari byo bituma abaturage babiyumvamo. Kuri iyo 16 Ukwakira 2021 nibwo Perezida Kagame n'abandi bayobozi batandukanye bitabiriye iyi sabukuru y'uyu muryango washinzwe mu cya 1998. Mu mpanuro ze, Perezida Kagame yagarutse ku ngingo Abanyarwanda bose bakwiriye gushyira imbere, harimo ubumwe, umutekano n'iterambere, ku buryo babihuriraho kandi buri wese akumva ko atibereyeho ahubwo abereyeho mugenzi we. Perezida Kagame yavuze ko kwiyoroshya benshi babyumva nabi, bakumva ko ari ukwisuzuguza kandi ahubwo ariko kwihesha agaciro nyako. Yagize ati "Kwiyoroshya ntacyo bikwambura, ahubwo bikongerera imbaraga. Kwiyoroshya bitera imbaraga, ntabwo bigutesha agaciro. Ariko iyo bidahari, icyo bivuze uwo bitabonekaho niwe witekereza gusa, ntabwo atekereza abandi." Abantu babona inyungu mu kwitekerezaho yavuze ko ziba zitazamara igihe kandi ko zifite ibindi byinshi zangiza kuko hari abandi baba batakaje. Ati "Abakuzengurutse niba bashonje bakabona wowe wishimye ndetse bakabona urajugunya, bariya bantu bagucira urubanza. Urubanza baguciriye ntago ruhera ko rusohoka ngo ubibazwa ku kanya, ariko amaherezo birakugaruka byanze bikunze." Iyo ni isomo nibwira ko abayobozi twajya duhora twiyibutsa. Perezida Kagame yavuze ko nubwo u Rwanda rukirwana intambara imwe, nubwo hari imirwano myinshi rwanyuzemo rukazitsinda. Ati "Twarwanye imirwano myinshi ndetse myinshi turayitsinda, ariko intambara yo ntirarangira. Intambara irangiraho kugeze ku ntego watekerezaga n'ubundi ushaka kugeraho. Intego n'u Rwanda tuvuga ngo turashaka iterambere, tumaze kugera ku burumbuke. Uburumbuke ni ukubugeraho binyuze mu mpinduka, binyuze mu rugamba urwana umwaka ku wundi." Unity Club ni umuryango washinzwe ku ya 28 Gashyantare mu 1996, hagamijwe gutanga umusanzu mu kwimakaza umuco w'ubumwe n'amahoro, byo nkingi z'iterambere rirambye. Ni umuryango ugizwe n'abayobozi bo muri guverinoma, abayihozemo n'abo bashakanye. Reka dukomeze tubashimire mwebwe mwese mukomeje kubana natwe. Reka tubabwire ngo ni iby'agaciro gukomeza kubana natwe. Nyaboneka rero wowe utarakora subscribe, ntabwo nagende ntakwibukije kora subscribe, kuko niho wajya ubona amakuru ku gihe, niho wajya udukurikirana byoroshye. Reka mabwire ngo rero amahoro y'Imana abane na buri wese aherereye hose. Imana ikomeze ibahe umugisha kandi turabakunda cyane.